Iyi radiyo mwumva ni radiyo inkingi y'amahoro, ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda. Abakurikira radiyo inkingi mwese ndabasuhuje. Turacyari muri cya kiganiro cy'amateka nkorana na Padiri Fortunatus Rudakemwa, nicyo tugiye gukomeza. Padiri, wasubukuriraho warugeze. Ubu rero tujye kuri iyo nyandiko yiswe manifeste y'abahutu. Tuvuge ko kandi nibyo ntabwo ari ukubihimba, yari igabanijemo ibice 4. Igice cya mbere ni intangiriro. Inyandiko yose itangira ku ntangiriro, ibyo bita mu gifaransa introduction. Hanyuma hakaza imitwe 3 cyangwa se ibice by'ingenzi, ibi byitwa mu gifaransa chapitre. Noneho hakaza umwanzuro. Mu ntangiriro abanditse iyo nyandiko baragira bati ntacyo byaba bimaze gukemura ikibazo cy'ubukoroni hatabanje gukemurwa ikibazo cy'irondakoko kiri mu Rwanda, ahanini hagati y'abahutu n'abatutsi. Icyo ntacyo byaba bimaze rwose, kwaba ari kugosorera mu rucaca. Hakaza noneho umutwe wa mbere, chapitre ya mbere, yamaganira kure impamvu abatutsi cyangwa se abazungu bamwe bitwaza bavuga ngo abahutu ntacyo bashoboye. Abanditse iyi manifeste y'abahutu bakerekana ko ibyo ari ibihimbano, ko ntaho bishingiye. Kuko ingoma nyiginya itarabaho se, abahutu ntibategekaga ubwami bwabo? Nta mwami mu Rwanda wigeze uruta Mashira wategekaga Nduga. Nduga yari imeze neza ku byerekeranye n'ubukungu, ku byerekeranye n'ubucamanza, ku byerekeranye n'imibanire y'abantu n'abandi. Ariko kuvuga ngo abahutu ntibazi gutegeka, byari ibihimbano, ibintu by'urwitwazo bidafite ishingiro rwose. Ubwo rero mu gice cya mbere bamaganira kuri ibyo ngibyo, izo nzitwazo. Ba Nyamakwa batwaye ubushiru kugera muri 26, abashiru nta kibazo bari bafite. Iwacu mu Bukunzi twari dufite Ndagano, twari dufite Nyirandakunze n'umuhungu wabo Bigirumwera. Baduhaye Rwagataraka, umukwe wa Musinga, ngo adutegeke muri 32, ariko kwa Ndagano bari badutwaye neza. Hakurya y'Ibusozo hagana i Burundi bari bafite umwami wabo Nyundo, nta kibazo cyari gihari. Muri iki mutwe wa mbere rero abanditse manifeste y'abahutu bamaganira kuri ibyo bintu bidafite ishingiro. Mu mutwe wa kabiri basobanura ikibazo cy'amoko hagati y'abatutsi n'abahutu mu Rwanda uko kimeze. Bakagira bati icyo kibazo kiri mu kwikubira mu buryo bune mu birebana na politiki. Ariko ibijyana na politiki bijyana n'ubucamanza, abategetsi n'abacamanza ni abatutsi gusa. Uwurega ni uregera. Noneho hakaza mu bukungu. Ako gatsiko k'abantu bategeka barakize, ariko bakijijwe no kunyunyuza imitsi ya rubanda. Kubanyunyuza pe bagasigara ntaho bari, ntaho babasize. Naho ubukungu bwabo buturuka ntabwo ari byo baba biyuhiye akuye.
noneho bakagira bati uko kwikubira kuri no mu byo bita lo social. Lo social ni igitekerezo guhindura mu kinyarwanda kubyumvikanisha ntabwo byoroshye, ariko ni ukuvuga ni mu mibereho y'abaturage, imibereho y'abantu n'abandi. Urabikoze rwose. Mu mibereho ya buri munsi, mu mibereho y'abantu n'abandi, lo social. Aha rero lo social bifite aho bihuriye na biriya by'ubukungu, kuko umututsi utari n'umutware yajyaga gusura umuvandimwe w'umutware, noneho umuvandimwe ntiyaburaga icyo amuha yambuye abahutu. Noneho rero n'uburetwa n'ibindi ntabwo kugira icyo upfana n'uri ku butegetsi ntabwo ari kimwe n'uko mutagira icyo mupfana, biranyuranye. Ni ukuvuga ko n'umututsi utagira n'urwara rwo kwishima, ariko kubera ko agira icyo apfana n'abatutsi bategeka, yumvaga aruta umuhutu, kabone n'ubwo yaba yishoboye, yumvaga na kamere ye iruta iy'umuhutu cyangwa iy'umutwa. Kimwe n'uko ubu ngubu hari abirabura bashobora gukeka ko umuzungu urara muri kanivo apfa kuba ari umuzungu, wa wundi wasabitswe n'iyobyabwenge wirirwa gutemberana n'imbwa apfa kuba ari umuzungu, ukagira uti aruta umwirabura. N'ibyo ngibyo. Noneho rero hakaza n'icyo bise ngo mu burezi wo kagira Imana we, kuva mu mashuri abanza kugera mu mashuri yisumbuye, kugeza mu gutanga za buruse zo kujya kwiga kaminuza mu mahanga, hari irondakoko rikabije. Nguwo rero umutwe wa kabiri. Ariko padi ko numva bishaka gusa n'ibiriho ubu ngubu. None se ibibazo bidakosowe nyine bihoraho. Ibibazo bidakosowe bihoraho. Yewe wenda nabyo tuzagira rimwe tubikorera ikiganiro, reka dukomeze. Yego, ubwo tuzabigeraho. Ubwo rero bakavuga bati uko kwikubira muri izo ngamba tubonye uko arenye niko gutera n'ibindi bibazo by'imirimo, by'ubuhake, by'irimo y'uburetwa, by'ubusambo, mbega murabyumva. Ibyo byo gucura umuntu ubufuni na buhoro, ukamusigara igipampara, ukamukama kugera nayo mu ihembe, agasigara ari ntako amese. Kwa kuriya kwikubira bikagaragara mu mibanire y'abantu ya buri munsi ku musozi. Hari inyandiko nziza cyane y'umugabo witwa Saverio Nayigiziki, inkinamico yitwa L'Optimiste. Abantu bayizi ni bake cyane, kuko Ababirigi babisabwe n'umwami Rudahigwa bagezeho barayica, babuza kwitakomeza gukinwa. Ariko ari nziza cyane, yerekanaga ukuntu umututsi wo mu rwego rwo hasi rwose utagira n'urwara rwo kwishima, ari hahandi yumva aruta umuhutu wize, umuhutu wishoboye, umuhutu wagize icyo yigejejeho, ariko akagira ati kubera ko ndi umututsi gusa uko byagenda kose ndamuruta. Théâtre L'Optimiste ya Saverio Nayigiziki ni nziza cyane pe. Noneho reka tujye ku gice cya gatatu. Nyirango wenda wabwira batwumva ko Saverio Nayigiziki yabaga hariya Strida i Butare. Yabaga Strida i Butare, yigishaga mu iseminari ntoya y'i Karubanda. Yari umuhanga cyane. Yanditse igitabo cyitwa Métrance à 30 ans. Ibibazo bikomeye nahuye nabyo mfite imyaka 30. Icyo gitabo ngenda muzi muri za 70 yarakiriho hariya za Butare. Yarakiriho. Niganye mu iseminari nkuru n'abafaratiri yigishije bakiri mu iseminari ntoya.
ariko yari umuhanga mu gifaransa, yari umuhanga mu kilatini, yari umuhanga mu kumenya ibibazo by'u Rwanda, yari umuntu ukomeye. Saverio nayigize iki? Reka tujye ku gice cya gatatu rero, ari nacyo kirekire. Muri icyo gice cya gatatu, abanditse manifeste y'abahutu baratanga inzira zanyurwamo kugira ngo ibibazo bikemuke. Ntabwo ari abantu bapfa kwasasa ibibazo gusa, baratanga n'inzira zanyurwamo kugira ngo bikemuke. Si kimwe n'abari baranditse manifeste y'abatutsi, birata, bishongora, bashyiraho iterabwoba, bavuga ngo abazana intubunda ngo bazabica. Oya, si kimwe rwose, si kimwe. Bo batanga dore uko ibibazo byakemuka. Iyo umuntu atangiye kubura ingingo, atangira kuzana ibyo kwica, ibyo gukoresha ingufu, ubwo aba yabuze ingingo, kaba kabaye. Muri manifeste y'abahutu yo igice kirekire aricyo cya gatatu kiri mu bisubizo uko byagenda. Ubwo rero hakaza umwanzuro. Mu mwanzuro barasaba abakoroni b'Ababirigi, kuko ari bo iyi nyandiko yagenewe, gukemura ibyo bibazo hakiri kare. Ati biracyashoboka rwose, birashoboka. Hanyuma rero baha kopi inama nkuru y'igihugu kugira ngo nayo ibyigeho. Imyandikire, ibyo bita mu gifaransa style y'iyo nyandiko iroroheje, nta bikabyo birimo, ni inyandiko ikwiranye n'ibibazo ivuga, inyuranye na mise au point. Hanyuma rero mu kabaruwa kagufi kayiherekeza, bakabwira Jean Paul Harwa, guverineri mburamatare wa Rwanda Urundi, bati dusinye turi 8, ariko twashoboraga kubona abantu miliyoni basinya iyi nyandiko. Ubu ngubu tubonye ko atari ngombwa, si ngombwa ko dusinyisha abo bantu miliyoni, ariko twari kubabona. Abayisinya bari 8. None se bahiswemo bate, babigenje bate kugira ngo bavuge bati urasinya wowe nturasinya? Bari bahujwe n'iki kugira ngo basinye iriya nyandiko? Bari basanzwe baziranye, bari basanzwe bababajwe n'ibibazo biri mu Rwanda. Bari barize hamwe, ahanini barize mu iseminari nto, bamwe bakagera no mu iseminari nkuru, bari bahuje akababaro mu by'ukuri. Ubwo rero sinzi niba twavuga abayanditse, nabo umuntu yavugamo abangombwa, abantu bashobora kwibuka wenda. Bose ni ngombwa, nta n'umwe utari ngombwa. Uwa mbere ni Maximilian Niyonzima. Maximilian Niyonzima nta utamuzi, yabaye depite wa MDR Parmehutu, yabaye prefe wa Gitarama, yabaye umunyabanga nshingwabikorwa wa MDR Parmehutu, banza nari maze kubivuga. Maximilian Niyonzima ni icyamamare. Uwa kabiri ni Gregoire Kayibanda, Imana imwakire imuhe umugisha n'abasangira ngendo be nk'uko abayisilamu bavuga, nawe nta utamuzi. Uwa gatatu ni Claver Ndahayo. N'uwaba atazi Claver Ndahayo yabazi Eugene Ndahayo muri FDI inkingi cyangwa se mu rindi shyaka nk'iryo. Yigeze kuribamo nibyo. Yigeze kuribamo.
Isidore Nzeyimana nawe abantu bose bagombye kuba bamuzi kuko yabaye mu barwanashyaka b'ikubitiro rwose, yayoboye n'urukiko rukuru kuru supreme repubulika igitangira. Kariyopi Murindahabi wabanjirije Habyarimana kuba minisitiri w'ingabo z'igihugu mu Rwanda, nawe abantu bose bashishikajwe n'amateka y'u Rwanda bagombye kuba bamuzi. Godefroid Sentama ntabwo yakunze kumvikana cyane. Sylvestre Munyambonera, Joseph Sibomana utari musenyeri wabaye umwepiskopi wa Ruhengeri akaba n'uwa Kibungo. Hanyuma rero n'icyamamare Joseph Habyarimana Gitera, kidaterwa ijabo n'urwagwa. Ngabo abanditse iyo manifeste y'abahutu. Ndashaka kubaza, yego, abo bagabo banditse manifeste y'abahutu turabumvise. Ndashaka kuvuga nti bari bafite ibyo Victoire Ingabire ngo babwira abana ati nimushire ku bwoba. Ngira ngo icyo gihe nuko batari bafite ubwoba, kuko kugira ngo hangare ubwami bwari buri icyo gihe, ngira ngo byashaka ko umuntu ashire ku bwoba. Ubwoba bari babufite, kandi ubwoba bwabo bwari bufite ishingiro. Barahizwe, babahigisha uruhindu, babahiga bukware. Ingabo z'umwami nizo mvuga zishaka kubica. Bari bafite ubwoba rwose. Ab'igitarama bahungiraga za Ruhengeri cyangwa bagahungira ahantu badashobora gukeka ko bihishe nko mu minara ya kiliziya. Gitera we Jean Paul Haruwa yamushyiraga mu munyururu, atari uko yakoze icyaha, ariko ari uko mu munyururu ntawe ushobora kujya kumwicirayo. Ubwoba bari babufite nuko babaye intwari gusa, naho ubundi bari kwicwa da. Hari bagenzi babo benshi bishwe. Yagiye mu munyururu Gitera kubera kumuhisha cyangwa n'ukubera ko yari afite amakosa? Ibwami bashakaga kumwica, noneho Haruwa akamugoboka akamushyira mu munyururu rwose, kugira ngo nibura akagira ati ahoho ntabwo bari bugereyo. Bari bafite impamvu zo kugira ubwoba da. Ni intwari. Ni ukubera ko icyo gihe wenda za gereza zacungwaga n'Ababiligi nibo babaga bazikuriye ahari. Nibo babaga bazikuriye, naho ubundi bari bamerewe nabi. Bashoboraga kwicwa pe, bashoboraga kwicwa. Icyo bari bahuje ni akababaro k'akarengane kagirirwa Abanyarwanda, cyane cyane abo mu bwoko bw'abahutu bo ubwabo bakomokamo. Akandi kababaro nuko abenshi bari bararangije mu seminari ntoya, abandi barize seminari nkuru ariyo kaminuza yonyine, ishuri rikuru ryabaga mu Rwanda, ariko bakaba badafite akazi gahuje n'amashuri bize, bitewe n'uko ari abahutu gusa. Icyo nicyo cyabahuzaga. Bari bahuje amateka, bari bahuje akababaro, ariko bari bahuje n'imigambi. Inyandiko yabo imaze gusohoka, mu nama nkuru y'igihugu haturutse ibihuha bifite ingufu nyinshi cyane, ngo abayisinye ntabwo aribo bayanditse. Ngo hari umuzungu w'umukoroni wayibandikiye, cyangwa se ngo yaturutse mu biro bya Musenyeri Perodin, noneho rero bo baraza barayisinya. Ubwo impamvu y'ibyo bihuha ishobora kumvikana.
nuko manifeste y'abatutsi abayishyize ahagaragara bari bagiye kuvoma kwa Louis Gasore mu bunebwe bwabo, nta n'icyo bahinduyeho, bati dore igisubizo cyacu. Ubwo rero kubera ka gasuzuguro abahutu bagirirwaga, ati ibyatunaniye ari abahutu se babishoboye, ariko abayisinye nibo bayanditse. Bigaragarira hehe? Bigaragarira mu myandikire ya Gregoire Kayibanda, kuko Gregoire yakoze inyandiko nyinshi cyane. Iyo umuntu yandika rero, ushobora gufata inyandiko ze ukagira uti izi niwe wazanditse, ariko iyi ngiyi si, kuko imyandikire style igenda igaruka, buri muntu wese agira uko yandika. Ni nk'uko buri wese agira ijwi rye, nubwo wamwigana akari kangahe, ariko aba afite ijwi rye ushobora kumumenyeraho. Imyandikire ya Kayibanda rero iragaragara muri iyi nyandiko uyigereranije n'izindi nyandiko yakoze. Hanyuma rero Kayibanda kubera ko yize seminari nkuru hafi kugera ku bupadiri, yaraziranye n'abapadiri benshi cyane. Umwe muri bo akaba Justine Karibwami, wigeze no kuyobora kinyamateka muri iyi myaka ya 50 igihe 1950 turimo. Karibwami akaba yaranditse igitabo cyitwa La Société Rwandaise et le Catholicisme, cyangwa se Le Catholicisme et la Société Rwandaise, u Rwanda n'imyemerere ya gikatolika. Yaganiraga na Kayibanda cyane kubera ko Justine Karibwami nawe yari umuntu ubabajwe n'ibyo bibazo byari mu Rwanda kandi akifuza ko bikemuka. Ariko rero yari umututsi utari intagondwa rwose, ushyira mu gaciro. Akagira ati usibye ko n'imyandikire ya Kayibanda igaragara muri iyi nyandiko, twajyaga tunabiganira, bajyaga babiganira bigashyira kera. Inyandiko abayisinye nibo bayanditse. Ikindi cyerekana uko ari bo bayanditse bakayisinya, nuko batari injajwa, ntabwo byari ibihunda, ku buryo umuntu yaba umukoroni yaba umupadiri w'umuzungu yakora inyandiko hanyuma akabahamagara ngo nimuze mwangeho umwe musinye. Ibyo ntabwo byari gushoboka. Ntibishoboka kereka utazi Gitera, kereka utazi Kayibanda, kereka utazi Maximilien Niyonzima, utazi Kariuki Murindahabi. Ntabwo byashobokaga. Ntabwo bari injajwa bigeze aho ngaho, bari abagabo batagerekaho abandi, ntabwo bari basuga. Ubwo rero abayanditse nibo bayisinye. Izina bayihaye narivuze, usibye kwitwa na Manifeste des Bahutu, Manifeste y'Abahutu, abandi banditsi b'ibitabo bayise Un pavé dans la mare. Ku batumva igifaransa cyangwa se igifaransa cya kera, kuko pavé mare ni igifaransa kijya kuba icya kera buhoro, mare ni ikizenga cy'amazi. Un pavé ni ikintu gikamura ayo mazi, yaba isima n'umucanga, yaba beto, yaba ikindi kintu, noneho y'amazi ugasanga akaraha kajyayo. Dushobora kubigereranya n'indi mvugo yo mu gifaransa nayo ngo un coup de tonnerre sous un ciel bleu, inkuba yashije kandi nta mvura iri kugwa. Ariko ibyo kwaba ari ugukabya. Ahubwo igitekerezo kiri muri iyo nyito pavé dans la mare twabisanga mu mvugo ya Kinyarwanda ngo karabaye. Ikintu ubona
cyangwa se wumva ukajya uvuga ngo karabaye. Ntabwo ibintu bizongera kumera nk'uko byari bimeze kugeza ubu, karabaye. Njye nuko nahindura pavé dans la mare, abatumva nabo bashobora kudufasha kubihindura mu kinyarwanda. Iyo ikintu umuntu areba ukagira uti karabaye. Iyo nyandiko rero yahereye ko irusha agaciro ya yindi yatumye yandikwa manifeste y'Abatutsi. Yanditse neza, harimo ibitekerezo, harimo ibibazo, harimo ibisubizo, mbega irayiruta by'ihabu, ku buryo ufata inyandiko zombi. Na Jean Paul Haruwa wategeka Rwanda Burundi agomba kuba ariko yabibonye, n'abandi bose niko babibonye, n'abari mu nama nkuru y'igihugu niko babibonye. Ukagira uti dore ahubwo ntureba, dore ijambo ry'umugabo, dore umugabo w'ijambo. Nuko rero bayise pavé dans la mare, kuko yari yandikitse, ntabwo byari ibikino.